بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bavandimwe bakunzi ba channel yacu, tubahaye ikaze kuri channel yacu. Amahoro n'imigisha. Mbere ya byose turanza gushimira Allah subhanahu wa ta'ala, kwifuriza amahoro n'imigisha n'umwe yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyo n'abasangiranye ndabe n'abamukurikiye n'abaza komeza kumukurikira mu byiza no kubakurikira bose mu byiza kugeza ku munsi w'imperuka. Dusaba yuko Allah subhanahu wa ta'ala natwe yadushyira muri abangaba, Allahumma amin. Bityo uyu munsi isomo ryacu nabategura isomo ryiza cyane. Ndagusaba yuko iyi clip yose wayireba yose ukayirangiza, ariko nimwibagirwe gukora subscribe ndetse no kusharinga video zacu. Ushobora kwibaza uyu munsi n'iki nabateguriye, ariko agapfundikiye gatera amatsiko. Ngaho reka dutangire ikiganiro cyacu, wowe nuveho gusa ukurikira ndetse n'ibiganiro byacu byose ujya ubikurikirana gatanu kuri gatanu bijya bikugeraho, hanyuma mukujya mukora share ndetse no kulikinga video zacu kugira ngo mutwereke ko turi kumwe inshallah. Ubwo rero reka dutangire ubushobozi bwa Allah. Bismillah. Byose byatangiye muri Dawlatul Uthmaniya cyangwa se Ottoman Empire. Ubu ni ubwami bwayoboye isi imyaka myinshi cyane. Ubu bwami bwakoreraga mu gihugu cya Turkiya. Ni ubwami bwari bufite imisingi ya Kisilamu. Ubu bwami bwari bufite abayobozi bagendera ku mahame ya Kisilamu, bubahaga Imana cyane, bakubaha intumwa y'Imana, ndetse bagaha agaciro abamenyi b'idini, ndetse bakoreraga bagaca bugufi, bakubaha Haramain cyangwa se Imaka n'i Madina. Ubu ni ubwami bwakoreye ibitangaza iyi si yose, kuko abayobozi bamwe na bamwe b'ibihugu bigiye bitandukanye bishimiye imikorere y'ubu bwami bwa Ottoman cyangwa se Ottoman Empire. Ubu bwami bwayoboye isi imyaka 800. Iyi myaka ni myinshi cyane, ndetse bwangenderaga ku misingi y'idini y'Islam. Iyo bwabaga bugiye gufata imyanzuro, bwajyaga bureba sharia y'idini icyo bivugaho. Ariko iyo umuntu afite ibyiza ntago abura abanzi. Abakoloni, Abongereza ndetse n'Abafaransa bashatse kujya gukoloniza ibihugu bigiye bitandukanye, ariko inzira zabo zabaga ziri mu nzira y'Abanyaturkiya. Ariko Abanyaturkiya ntago bigeze babemera, kubera yuko baravuze bati kujya gukoloniza abantu n'amahugu, idini y'Islamu ntago ibyemera. Ibi byatumye Abongereza n'Abafaransa byarabariye, kubera yuko Abanyaturkiya cyangwa se iyi Ottoman Empire yababujije amahirwe yo kujya gukoloniza abantu bafite intege nke. Byatumye Abongereza n'Abafaransa bicara hasi kugira ngo barebe icyo bakora, kugira ngo barebe uko basenya cyangwa se bashyira hasi Ottoman Empire. Yari ikomeye kurusha icyuma, yari ikomeye ku buryo nta n'isasu yagombaga kuyinyuramo. Yari ifite imbaraga, ndetse yari ishyize hamwe, ndetse yari ifite abantu benshi bayishyigikiye bitewe n'ukuri abayobozi babo bayoboraga iyi empire. Aha niyo hatangiye ugushakishwa amayeri yakoreshwa kugira ngo Abafaransa n'Abongereza bashyire hasi Ottoman Empire. Ariko ntago byari byoroshye, kubera ko kurwana na Ottoman Empire ntago washoboraga kuba wayinesha, kubera imbaraga ndetse n'ubumwe Abayisilamu bayoboranaga iyi empire. Kubera ko bakurikiraga Qur'ani, amagambo y'Imana, aho Imana yavuze iti nimusenyere umugozi umwe kandi muramenye ntimugatatane. Kubera ko gushyira hamwe bavandimwe nizo mbaraga. Uyu munsi Abayisilamu twacitse intege, Abayisilamu twabaye abantu basuzuguritse kubera yuko twacitsemo ibice. Ariko ibi byose bifite aho byaturutse. Ibi ngibi ujye kubigezwaho nanjye Hamis bin Mariam. Ndakwibutsa wowe utarakora subscribe, kandi subscribe kugira ngo usobanukirwe. Nimba ukunda gukurikirana imbuga nkoranyambaga, ukaba warabonye ikiganiro kivuga ngo ikiganiro mpaka hagati ya Pasiteri kanaka na Pasiteri kanaka, ubiyandike muri comment. Ariko uyu munsi
abantu bakunda gukoresha imbuga nkoranyambaga, ni kenshi duhura n'ibiganiro bigiye bitandukanye handitse ngo ikiganiro mpaka hagati ya Sheikh kanaka na Sheikh kanaka. Abayisilamu twese dusenga Imana imwe rukumbi. Ubajije umusheikh umwe ukamubwira ati Imana yawe ni ihe, aza kubwira ko ari Allah. Ubundi nawe umubajije akubwira ko ari Allah. Wabajije ngo intumwa yanyu ni iyihe, bose bakubwira ko ari Muhammad. Ese idini ryanyu ni irihe, bose bakubwira ko ari Abayisilamu. Ukababaza amasengesho bose basenga ku munsi, baza kubwira ko amasengesho yabo ari 5. Ariko uyu munsi ni gute Abayisilamu bageze ku rwego cyane cyane abamenyi, ukabona bicaye ku mbuga nkoranyambaga, ikiganiro cyabo cyiswe ngo ikiganiro mpaka hagati ya Sheikh kanaka na Sheikh kanaka. Ubundi ikiganiro mpaka no kuvuga ngo nicyo abantu baba batavugaho rumwe, ntago baba bahuje, ntago bose baba bari mu gihagararo kimwe. Ariko se twibaze, uyu munsi mu Bisilamu bwacu bimaze kugaragara ko dufite ibibazo byinshi. Abayisilamu bamaze kugaragara yuko umwanzi w'umuyisilamu ni umuyisilamu mugenzi we. Ibi ngibi bituruka hehe? Ibi bifite aho bituruka bavandimwe. Nkuko nabibabwiye, Ottoman Empire ubu bwari ubwami bw'Abayisilamu. Ku bantu biza amateka barabizi, iyi Ottoman Empire yayoboye isi imyaka 800. Imyaka yose yayoboye isi ikurikije amahame y'idini y'Islamu, ndetse inakurikiza uburyo Imana icyiteka muri Quran. Buri kintu cyose iyi empire cyangwa se ubwami bwagikoraga bugendeye kuri Quran ndetse n'amahame y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ariko uyu munsi ushobora kwibaza no kubera iki Abayisilamu bacitsemo ibice. Iyi Ottoman Empire yari ifite ubumwe, nta dutsiko twarangwaga muri Ottoman Empire, ahubwo Abafaransa n'Abongereza bashatse kujya gukora ubukoloni, koloniza ibihugu by'ibinyanantege nke. Ariko Ottoman Empire yababereye ibamba kubera ko yabafungiye inzira dushobora kunyura mu gihugu cyabo ndetse no mu nkengero z'igihugu cyabo, kubera yuko bavandimwe ibi ngibi ni amahugu. Imana ntago ibyemera. Kuba uri umunyambaraga ntago biguha ubushobozi n'ububasha bwo kujya guhangana cyangwa se kugira nabi igihugu cy'ikinyantege nke kuri wowe. Ibi nibyo abazungu bakoze muri Afrika, baje basanga ibihugu bifite intege nke bitabashe kugira icyo byikorera, bakoresha ibyo bihugu mu kubikoloniza. Ariko abanyaturukiya bo muri Ottoman Empire ibi ntago bigize babishyigikira na rimwe. Aha niho habaye inama rukokoma hagati y'Abongereza n'Abafaransa, bashyizwe imbere cyangwa se bafatanyije n'Abayahudi. Iyo tuvuga Umuyahudi, nugatekereza ko ari umuntu umeze nkawe. Umuyahudi ni umuntu Imana yahaye ubwenge ku buryo Abayahudi batekereza ibintu by'imyaka 300 iri imbere. Abayahudi, hari umugabo w'Umuyahudi, uyu akaba yitwa Ibrahim Shabir. Uyu mugabo yagira inama, arababwira ati biragoye kuba umuyisilamu wamukora mu idini rye ngave mu idini rye. Biragoye kuba twasenya Abayisilamu bafite imbaraga zigezaho. Abagira inama, arababwira ati kugira ngo musenye Uwisilamu hari ikintu kimwe mugomba gukora. Icyo kintu nimugishobora muzagende muryame kuko muzamurangije akazi. Baramubwira ati icyo kintu ni ikihe? Ibrahim Shabir arababwira ati kugira ngo Uwisilamu tuwusuzuguze nuko tugomba gushwanyaguza Qur'ani. Igitabo cyabo cya Qur'ani tugomba kugishwanyaguza. Umwe mu bantu bari aho ngaho ahita hubuka, afata Qur'ani arayishwanyaguza. Ibrahim Shabir aramubwira ati ubwenge bwawe ni buke cyane, ushwanyaguza Qur'ani urishimye ko wayirangije, kandi Abayisilamu Qur'ani bayifaje mu bituza byabo amamiliyoni n'amamiliyoni, nta kintu ukoze. Baramubaza bati ni gute none twayishwanyaguza iyo Qur'ani kandi iri mu bituza byabo? Ibrahim Shabir arababwira ati kugira ngo mwishwanyaguze mugomba kwishwanyaguza iri mu bituza byabo. Arabasobanurira uburyo Qur'ani ishobora kwishwanyaguza iri mu gituza cy'umuntu. Arababwira ati nibyo koko ushobora kwishwanyaguza Qur'ani iri mu gituza cyabo. Nimba Imana yabo yarababwiye ngo wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, nimufatanye ku mugozi umwe cyangwa se nimusenyere ku mugozi umwe kandi muramenye mugatatane, nimuzatandukane. Mwebwe muramutse mukoze ikintu cyabatatanya, muzamukoza akazi, nimushaka mugende buryame
muzamurangije akazi. Ikindi Ibrahim Shabiri yababwiye nuko yababwiye yuko muramutse mukoze ikintu ku buryo abayisilamu bazajya bakora ikintu badafitiye neza, batizeye neza, bazajya bagikora bari kugishidikanyaho, aho ngaho muzamurangije akazi. Bavandimwe, aya ni amateka yajyanye na politiki ariko yaje kwivanga mu idini. Aha naho haje agatsiko gakomeye cyane, agatsiko kabi cyane kaje gusenya Ubuislamu. Uyu munsi kibwira yuko kari kuri sunna ndetse na Qur'ani. Aka gatsiko muzakamenya uko tuzagenda twibukirana kuri ibi biganiro. Bavandimwe, hari umugabo witwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Uyu nguyu afatwa nk'aho ari igihangange, agafatwa nk'aho ari umumenyi ukomeye cyane, agafatwa nk'aho yakoze ibintu bihambaye mu dini w'Islamu. Ariko uyu nguyu niwe waje kwangiza Ubuislamu afatanyije na mugenzi we. Ubundi abantu baza amateka y'intumwa y'Imana, intumwa y'Imana yasabiye ahantu hagiye hatandukanye idua. Intumwa y'Imana yasabiye Syria, intumwa y'Imana isabira Yemen. Umwe mu bagabo uyu nguyu yaraturutse mu gihugu cya Najd. Aha Najd, uyu mugabo yabwiye intumwa y'Imana ngo yewe intumwa y'Imana, tukebwe kudasabiye umujyi wacu wa Najd. Intumwa y'Imana yaravuze ngo ntago nahasabira kuko hari ahantu hazaturuka ihembe rya shitani izaza kwangiza no kutiza fitna mu Bayisilamu kugeza ku munsi w'imperuka. Aha ngaha ushobora kwibaza ihembe intumwa y'Imana yavugaga ni irihe? Aha niho haje kuvuka ihembe intumwa y'Imana yahanuraga, ari ryo Muhammad ibn Abdul Wahhab. Uyu mugabo yanditse ibitabo byinshi bigiye bitandukanye, harimo n'ibitabo bya Kitabu Tawhid. Abantu bajya batandukanye bayifashisha ariko batazi yuko arimo amagambo mabi yahimbwe n'uyu mugabo. Bavandimwe, kugira ngo Ottoman Empire isenyuke nuko habaye ubufatanye. Abayahudi, Abafaransa ndetse n'Abongereza bamaze kujyana inama, nta kindi bagomba gukora, bagomba kwifashisha Abayisilamu kugira ngo babashe gushyira hasi Ottoman Empire. Aha ngaha igihugu cya Saudi Arabia cyaje kwitabazwa. Umuyobozi wacyo icyo gihe yari umunyapolitiki, ari we yitwa Muhammad Ali Saudi. Uyu munsi igihugu cya Saudi Arabia cyitiriwe uyu mugabo. Mu gihe cy'intumwa y'Imana ntabwo cyitwaga Saudi Arabia, ahubwo cyitwaga Jaziratul Arabiya. Ariko kubera yuko uyu mugabo Ali Saudi cyamwitiriwe, hari abantu benshi batazi impamvu iki gihugu cyitwa Saudi Arabia. No kubera ko cyitiriwe uyu munyapolitiki witwa Ali Saudi, Muhammad Ali Saudi. Uyu Muhammad Ali Saudi yafatanyije na Muhammad ibn Abdul Wahhab. Birumvikana ko umwe yari umunyapolitike, undi nawe yari umunyedini, ariko bafatanyijwe hamwe, bashyizwe hamwe n'Abongereza n'Abafaransa. Iyi foto mubona hano ni ifoto igaragaza Muhammad ibn Abdul Wahhab. Uyu mugabo uri mu kaziga k'umutuku, uyu niwe yitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kutamuzi amwumva gusa, uyu niwe Muhammad ibn Abdul Wahhab. Naho uyu nguyu yicaye hasi hano ku ntebe imbere ye ni Muhammad Ali Saudi. Uyu niwe bitiriwe igihugu cya Saudi Arabia. Uyu yari umunyapolitiki. Naho uyu nguyu uri iburyo bwe, uyu nguyu yitwa John Henry. Uyu nguyu yitwa John Henry. Uyu nguyu yari umuhagararizi w'Abongereza. Yaraje gutanga inama ku Bafaransa, ku Banyasaudiya cyangwa se kuri Ali Saudi ndetse n'uyu Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kubera yuko Ottoman Empire yari iyobowe n'Abayisilamu kandi aba nabo bashakaga kuyobora, uyu Mwongereza yazanye ubutumwa, yatumwe n'Abongereza bagenzi be, aje kumvikana n'Abanyasaudiya ndetse n'uyu Muhammad ibn Abdul Wahhab. Abangaba ntago babyishimiraga kubera yuko umwe yari umunyapolitike. Marabizi namwe abanyapolitike ntago bajya bahuza. Iyo umwe afite agatsiko ke n'undi afite agatsiko ke, umwe ashobora gusebya mugenzi we kugira ngo abari we ufata ubuyobozi. Ariko ibyatumye uyu John Henry Hanford yabazaniye igitekerezo, azanira abagabo babiri. Uko mubabona hano bicaye bari mu kanama ku buryo basenya Ottoman Empire. Ahangaha niho uyu mugabo yabazaniye igitekerezo, arababwira ati
kugira ngo mubashe kuba mwagira icyo mugeraho, nuko mugomba gutangiza agatsiko cyangwa se madhehebu. Ibi ngibi cyane cyane byarebaga Muhammad ibn Abdul Wahhab, kubera yuko yasaga nkaho ari we uri umunyedini, naho uyu Muhammad Ali Saudi we byagomba kumufasha kuba yabona ubuyobozi cyangwa se akaba yatangiza empire ye ya Saudiya cyangwa se ubwami bwe bwa Saudiya. Aba bagabo bakoze inama kugira ngo barebe uburyo kibagira gute bashyira hasi Ottoman Empire. Ahangaha umuzungu, umufaransa n'umwongereza barimo bagerageza uburyo ki barambagiza Ali Saudi na Muhammad ibn Abdul Wahhab, ko babonaga ariko gusenya Ottoman Empire mu mbaraga bitashoboka. Bashaka izindi nzira z'amayeri kugira ngo babashe gusenya Ottoman Empire. Muhammad ibn Abdul Wahhab yagiriwe inama yuko yatangiza agatsiko kamadhehebu. Aka gatsiko kakaba agatsiko k'Islamu, kakabasha kuba karwanya Ottoman Empire. Ahangaha umufaransa n'umwongereza bari kurebera kure, ndetse banahanahana amakuru na kuri telefone n'intumwa yabo ngo bumve ibitekerezo byabo ndetse n'imipango yabo ahigeze. Ahangaha Muhammad ibn Abdul Wahhab niho yatangije gufatanya na Muhammad Ali Saudi, batangira kugirana amasezerano by'uko bagomba gutangiza agatsiko. Aka gatsiko ni agatsiko kitwa Al-Wahhabiyyu cyangwa se Ubuwahabi. Aka gatsiko impamvu kitwa Ubuwahabi no kubera ko gatangijwe n'umugabo witwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Uyu ni umutangizi wako, niyo mpamvu kamwitiriwe. Iki gihugu impamvu kitwa Saudi Arabia no kubera ko cyatangijwe ni propaganda yatangijwe na Muhammad Ali Saudi. Murumva ko umwe yarwaniraga gutangira agatsiko idini rye rishya, akazana idini rye rishya, undi nawe yarwaniraga kuba yatangiza empire ye. Aba bose babitangije kugira ngo barwanye Ottoman Empire, kugira ngo barwanye Uislamu, babushyire hasi nabo batangiza ibyabo. N'ikimenyimenyi umuntu wese ukurikiye umuntu wese witwa ko ari umuwahabi, umuntu cyane cyane yakurikira ni Muhammad ibn Abdul Wahhab. Iyi nayo numwe y'abawahabi, intumwa yabo ntabwo ari Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahubwo intumwa yabo ni Muhammad ibn Abdul Wahhab. Niyo mpamvu mu gitabo cye ibirimo byanditsemo bihabanye n'iby'intumwa Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaje yigisha. Ariko nivuga abawahabi, abantu benshi mushobora kuba mutumva aka kazina mukumva ni gashasha muri kuri mwebwe, ariko aba bantu izina ryabo bakunda gukoresha bita abasalafi salih cyangwa se salafi. Nigeze kumva umwe mu bashekhe hano mu Rwanda ari kuvuga yuko salafi ari ryo dini. Ngarutse ku kibazo wabajije, ngewe na n'isaha ndemeza ko iyo bavuze as-salafiyya ntabwo ari agatsiko nk'utu dutsiko tw'abasufi. As-salafiyya ni ryo dini, ni ryo bavandimwe. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadusigiye ibintu bibiri, Qur'ani na sunna ze, ndetse dusigira idini ry'Ubuislamu. Ariko uyu munsi twumva udutsiko tugiye dutandukanye, kamwe ngo ni salafi, akandi ngo ni shia, abandi ngo ni qadiriya, abandi. Ibi byose ni byatangijwe n'abayahudi, abafaransa n'abongereza. Nyuma yaho Ali Saudi ndetse na Muhammad ibn Abdul Wahhab bamaze gukora ibyo bagiriyeho inama n'abongereza n'abafaransa, nta kindi cyabaye. Aka gatsiko ka salafi cyangwa se k'abawahabi kaje gutangizwa na Muhammad ibn Abdul Wahhab, gashyirwaho amahame akakaye cyane. Aya mahame nta kindi yaragamije usibye ko yaragamije kugira ngo yizirurire kumena amaraso y'abayisilamu. Ndetse ibi byarabaye. Aba bayisilamu batangijwe na Muhammad ibn Abdul Wahhab batangiye kwinjira muri Ottoman Empire, ndetse batangiye gushinja abayisilamu bagenzi babo ko ari abashirikina, ko ari abarozi, ko bakora kufuru, kugira ngo babashe kuba bizirurira kwica abantu ndetse no kumena amaraso y'abantu. Ibi byarabaye kugeza ubwo byagezeho umusalafi salih cyangwa se umuwahabi agezeho akajya abona umuntu mbere iyo abantu batoraga adhana, bamara gutora adhana bagasabira intumwa y'Imana, ariko kuri bo bagezeho bakajya bavuga ngo kuba wasabira intumwa y'Imana adhana imaze gutorwa, ibyo ngibyo birutwa no kuba wasambana na mama wawe ukubyara. Bityo abantu bakoraga icyo gikorwa
bahitaga bicwa. N'ikimenyimenyi ibi ntago ndi kubivuga kubera ko ndi gushaka gusebya agatsiko runaka, ariko murebe namwe Salafi Saleh cyangwa se Salafi aka ni agatsiko kavukiye muri Arabia Saudite. Arabia Saudite twabonye yuko ari inshuti magara n'umuyahudi. Umuyahudi Imana yavuze ko ari umwanzi ukomeye cyane w'Ubuislamu ndetse n'umunyamerika. Abo bose ni abanzi b'Ubuislamu, ariko niwo inshuti magara ba Arabia Saudite. Aya ni amateka kuva kera, abayahudi ndetse n'abongereza n'abafaransa n'abazungu bafatanyije na Arabia Saudite kugira ngo basenye Ubuislamu. Niyo mpamvu n'uyu munsi mubona ibibazo bidacika. N'urugero mbaha, murebe abashekhe bose biza Arabia Saudite, muzareba imvururu baba bafite no kutavuga rumwe n'abayisilamu bagenzi babo, ndetse bakumvikanisha yuko ari bo bashekhe bonyine bari kukuri, abandi batagomba kumva. Bavandimwe, intandaro y'udutsiko kuri uyu munsi mu idini y'Ubuislamu n'ahandi yaturutse kwa Abdullah ibn Abdul Wahhab cyangwa se Muhammad ibn Abdul Wahhab ndetse na Muhammad Ali Saudi. Aba bashize imbaraga hamwe kugira ngo basenye Ottoman Empire, ariko bamaze kurema agatsiko cyangwa se madhehebu y'aba Wahabi, abangaba binjiye muri Ottoman Empire batangiye kuvuga yuko abayisilamu ibyo bakora ari shirki. Babona umuntu akora ubuvuzi bwari busanzwe buriho bakavuga ko ari shirki, kintu Imana itakoze ibyo bintu, ariko mu by'ukuri ntago ari shirki bari baje kurwanya, ahubwo bari kwizurira kugira ngo basenye Ottoman Empire, kugira ngo Muhammad Ali Saudi afate yubake ubwami bwe. Ibi nibyo byabaye bavandimwe. Hirya muri Ottoman Empire abantu batangiye kwicana hagati yabo, abayisilamu batangiye gusubirana hagati yabo. Hano ku ruhande umwongereza n'umufaransa n'umuyahudi bari guseka bishima, barya inkoko bicaye ku meza akaguru ku kandi, babona yuko akazi kabo kamaze gucamo. Aha niho hatangiye ibibazo byo kuzana udutsiko mu dini y'Ubuislamu. Ariko twibaze, ese ni Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yari mu yahe madhehebu? Ese yari mu kahe gatsiko? Intumwa y'Imana ntabwo yari Salafi, intumwa y'Imana ntabwo yari umusufi, ntabwo yari muqadiriya, ntabwo yari umushia. Intumwa y'Imana yari umuyisilamu. Uyu munsi iyo ubwiye umusalafi ko utari mu gatsiko, arakurwanya akakubwira yuko ugomba kujya mu gatsiko, akakubwira ko intumwa y'Imana yavuze yuko Ubuislamu buzacikamo uduce 73, agatsiko kamwe akaba ariko kazajya mu ijuru. Yarangiza akakubwira ati ko gatsiko ni twebwe abasalafi. Ibi ngibi biragaragaza yuko bavandimwe aba bantu bafite propagande bazanye ukugaragaza yuko abantu bagomba gukurikira agatsiko kabo. Ibi ni nko gushishikariza abantu ngo binjire mu ishaka rya politike runaka, kubera yuko iyi salafi ni ishaka rya politike ryatangijwe n'abantu babiri, umwe yari umunyapolitike, undi nawe yari umunyedini. Ariko uyu munyedini yatangije nawe kuko nawe yitaga intumwa y'Imana. Abantu benshi ntabwo bazi ko Muhammad ibn Abdul Wahhab nawe yitaga intumwa y'Imana, ariko aya n'amateka yahishwe abantu ku buryo n'umunyeshuri wajya kwiga Saudi Arabia akiga tarikh cyangwa se amateka, ibi ngibi atabizi, yarabihishwe. Abantu benshi ntabwo baza amateka. Burya ushaka kutamenya uriwe aguhisha amateka yawe. Aya mateka niyo mubona uyu munsi Ubuislamu buri kuzira, Ubuislamu buri kugenda bucika imbaraga, Ubuislamu bugenda buba dhaif cyangwa se bugasuzugurika. Aka ni akazi katangijwe n'abagabo babiri, Muhammad ibn Abdul Wahhab ndetse na Muhammad Ali Saudi. Nta kindi bari bagamije usibye kugira ngo bizirurire kumena amaraso y'abayisilamu. Uyu munsi kubera ko twebwe turi mu bihugu bitari bya Kiislamu, niyo mpamvu mubona aba basalafi ndetse n'aba Wahabi mubona borohamo. Ariko iki gihugu kiramutse kibahe ubwigenge, bashobora kwifuza kuba bakwica abantu, bakamara abantu, bitewe no kubita bagenzi babo ko ari abashirikina, bakita bagenzi babo ko ari abantu batakurikiye sunna y'intumwa y'Imana, bakita bagenzi babo ko ari abantu bakufuru ndetse n'abantu ba bid'a. Bavandimwe, kugira ngo ubone yuko aka gatsiko ka Salafi cyangwa se kaba Wahabi kagenda ku mahame ya Muhammad ibn Abdul Wahhab, akaba nawe wagatangije, katari agatsiko ka Kiislamu, ahubwo ari agatsiko kaje kugira ngo kica abantu no kumara abayisilamu no kwica abantu. Uyu munsi Boko Haram dufata nk'itsinda ry'ubwicanyi rizwi ku isi yose, ni itsinda rigendera ku mahame ya Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ndetse mujye kubera kuri iyi video, uyu numwe mu bagabo afite imbunda nawe ari mu gatsiko ka Boko Haram, arimo kuvuga yuko
abantu bose batagenda ku mahame ya Muhammad ibn Wahhab. Umuntu wese uri mu idini cyangwa se uri mu gihugu cya demokarasi, uyu muntu we icyo gihugu kiba ari igihugu cy'abakafiri, cy'abahakanyi, abo bantu bose bakirimo nabo ni abakafiri. Ubwo icyo ashaka kugaragaza nuko amaraso yabo kuri we azirowe. Bavandimwe, ibi ni bigaragaza uburyo ki amahame ya Muhammad ibn Abdul Wahhab yaje kugira ngo yangize Uislamu no kwica Abayisilamu. مع التجانية ولا مع كشبندية شاذلية ماترودية معتزلة أي نوع من أنواع هذه البدعة نحن لا ندين بها، ونوضح هذه المسائل إن شاء الله كما وضحتها أهل السنة والجماعة. كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى: نحن أهل السنة والجماعة متفقون إذا قلنا لا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ما لم يستحله، إنما نعني المعاصي لا المباني. هذا قول ابن تيمية. المعاصي لا المباني. إذن ونحن مع أهل السنة والجماعة في التكفير، يا بغاة. قال الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، هذا قول محمد بن عبد الوهاب، هذه هي عقيدتنا. كل من يريد أن يفهمنا أو يفهم أقوالنا نحن جماعة أهل السنة للدعوة والجهاد، فهذا قول إمامهم. ويقول شيخ الإسلام في الصارم المسلول على شاتم الرسول جزء الثالث صفحة الكتاب 176 وبالجملة: فمن قال أو فعل ما هو كفر بذلك وإن لم يقصد أن يكون كافرا. منذ الإمام العلامة الشيخ محمد بن عبد الوهاب إلى وقتنا الحاضر والله وهم مجمعون بدون استثناء. هذا ما يسرني الله تعالى تلخيصه من كتب علماء أهل السنة والجماعة. هذا رسالتي قليلة ألقيها إلى إخواني في العالم. كل من يريد أن يعرفنا ويفهمنا ويعلمنا حتى يعرف أننا على سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فها نحن جماعة أهل السنة للدعوة والجهاد. كل من اتبع الديمقراطي فهو كافر، وكل من حاكم بقوانين الوضعية كافر، وكل من دان نفسه بالمدارس الغربية الأجنبية كافر. شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله المسمى بعقيدة الواسطية، وككتب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، خاصة كتابه المسمى بكتاب التوحيد، وغيرها من كتب علماء أهل السنة والجماعة. رابعا العقيدة، إن عقيدتنا عقيدة أهل السنة والجماعة. n'ikimenyimenyi umusalafi cyangwa se umuwahabi, umwanzi wa mbere ni umuyisilamu. Ibi ngibi bigaragara ku munyabwenge, ariko ku muntu udafite ubwenge ntabwo abitekereza ngo abibone, ariko umuntu ufite ubwenge ahita abibona. Uyu munsi reka ngarukira aha ngaha. Iyi ni intangiriro, amateka ni maremare. Ushaka kumenya impamvu y'udutsiko, impamvu abashekhe bacu bahorana mu mwiryane, nuko bifite aho bikomoka. Kandi nushaka kubona umushekhe uteri imvururu n'imyiryane, uzabaza aho yize. Amarizo uzasanga yize ku ivuko kwa Ali Saudi, Muhammad Ali Saudi. Ahanga niho hatangiye ibibazo byo kuzana udutsiko mu Islamu. Bavandimwe, intumwe Imana ntabwo yadusigiye udutsiko. Nawe nushigikira udutsiko umenye ko Imana izabikubaza. Allah yaduhaye idini y'Islamu kugira ngo ritubere umuyoboro, tuyoboke mu dini y'Islamu,
Allah azaduhembera ibikorwa twakoze. Ntabwo Imana cyangwa nimwe Imana yatwigishije iby'udutsiko. Utu dutsiko ni propaganda y'abayahudi, ni propaganda yatangijwe kugira ngo bashyire hasi ubuyisilamu, imbaraga z'ubuyisilamu zijya hasi. Ariko uyu munsi kugira ngo ubone ko ubumwe ari imbaraga, niyo mpamvu Imana yatubwiye ko tugomba kuba turi hamwe. Niyo mpamvu mbona uyu munsi ubuyisilamu bwacu burasuzuguritse, kubera yuko buri wese ntabwo yumva no mugenzi we. Umwe avuga ko ari madhehebu yiniye, undi akavuga ko ari madhehebu yiniye. Aba bantu kubera ko batandukanye madhehebu ntabwo bumvikana, ahubwo baba ari abanzi hagati yabo. Ariko uyu munsi murebe abanyamerika bashizeho igihugu kimwe. Ibi turabizi ko Amerika ni ibihugu bigiye bitandukanye, abantu bagiye batandukanye, ni state zitandukanye, ariko bazigize state imwe cyangwa se igihugu kimwe. Niyo mpamvu uyu munsi Amerika ifite power, ifite ifaranga rimwe rya dollar. Niyo mpamvu uyu munsi igihugu cyabo kiri ku isonga mu bihugu bifite power ku isi. Murebe abanyaburayi bakoresha ifaranga rimwe rya euro. Ibi bituma bagira imbaraga ndetse no kudakinirwaho n'uwari wese. Ariko murebe abarabu, abayisilamu muri rusange, kubera yuko aba bayahudi n'abongereza n'abafaransa bamaze kudutatanya no kudutandukanya, buri umwe mu barabu yahise afata inzira ze no kutumvikana mugenzi we. Ibihugu byahise bitangira gusubiranamo, ibihugu bimwe byerekeje imitima yabo mu gushaka ubumenyi, urugero nka Iran. Niyo mpamvu uyu munsi mubona Iran ishobora kuba yageze ku rwego rwo kuba yakora bombe nucléaire. Ariko ibihugu nka Arabia Saudite byashyize imbere gusenya no kugabanya abayisilamu uduce. Niyo mpamvu uyu munsi udutsiko n'abaza gushyigikira udutsiko nta handi bakora ubumenyi usibye ko bakora muri Arabia Saudite. Uyu munsi iyo urebye mu Rwanda, abashekhe bari ku isonga mu guteza imvururu ndetse no kutavuga rumwe ni abashekhe biza Arabia Saudite. Ushobora kwibaza aba bashekhe nibo bazi kwigisha gusa, cyangwa se nibo bazi kuvuga? Hari abashekhe bize za Libya, bize za Egypt n'ahandi hose. Uyu munsi ntabwo ushobora kubabona ku mbuga nkoranyambaga barimo kuburana na bagenzi babo, ariko abangaba bize Arabia Saudite nibo usanga umunsi ku munsi barimo gutera amagambo na bagenzi babo, batumvikana na bagenzi babo. Ukibaza nimba ari bo bonyine bize idini cyangwa se nimba ari bo bonyine bari ku nzira ya nyayo, bikakuyobera. Ariko bavandimwe, aya ngaya ni amateka, kandi amateka iyo utamenya amateka yawe, ejo hazaza hawe hashobora kwangirika. Iyi ni video, ni clip ya mbere, ariko ntuzasibe clip zizakurikira kuri iyi ngiyi. Tuzareba amateka ya Muhammad ibn Abdul Wahhab, tuzamenya neza aka gatsiko, tuzamenya impamvu aka gatsiko uyu munsi ari ikibazo mu idini y'Islam. Ibyo ni Imana yazanye ko gafite ibitandukanye nabyo, nubwo kita ko ari agatsiko kagendera kuri sunna ndetse n'amahame y'idini y'Islam. Ariko icyo ni icyapa kiri imbere gusa, ariko uramutse winjiye imbere nibwo tubona ko ari mu bibazo bigiye bitandukanye, ndetse intego nta yindi no gusenya Islam. Reka nsoreza ahangaha. Njyewe ndi Amis bin Mariam, ndagusaba ko wakora subscribe, usharinga izi video zacu, ndetse na kandi like kugira ngo ibiganiro byacu bigiye bikomeza bikugeraho 5 kuri 5. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.